twajyaga tubona ngo igishyimbo cyatutse nyirasenge. Hari igishyimbo twajyaga dutondera ibishyimbo ukabona ari igishyimbo cyiyashije, bagahita batubwira ati iki cyatutse nyirasenge, kugira ngo bigutinyishe kutazatinyuka nyogosenge. Nyogosenge ni mushiki waso, bikumvikana ko cya gishyimbo ari igihano cyahawe cy'uko cya nikosa ryakozwe. Nawe bakavuga ati nutuka nyogosenge uzasaduka gahanga nawe uzamera gutya. Ibyo bikaba muri kirazira, baje bati kiriziya yakuyeho kirazira. Urumva ko niba kiriziya ivanyeho kirazira ubundi, kirazira n'umurinzi w'indangagaciro. Urabyumva? N'umurinzi w'ingeso nziza. Kugira ngo uvuge uti ugumane ingeso nziza winda bya bindi. None rero uboraje bakubwira ati kiriziya ibivanyeho. Urabona ngo ugiye gutuka amasenge nta kibazo kirimo kuba kiriziya ibivanyeho. Imana y'i Rwanda ituzi nk'abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo iturema nk'abanyarwanda, ikadutugira ingingo tw'abanyarwanda, yatugize nyine abanyarwanda. Nishaka kutwumva itwumvira mu mpumeko yacu ya kinyarwanda aho yadushyize. None urajye kuvuga ukajya mu mpumeko yo muri Arabia Saudite, urajye kuvuga ukajya mu mpumeko yo muri Israel, urajye kuvuga ukajya imaka. Abaje kudukoroniza kuko bari abahanga, bari barabanje barabyiga, barebye ikintu cyatuma twe tutabaho tukaba ikindi kintu. Niyo mpamvu twizeza ibintu bitabo tukabyemera. Nuko bamaze kuturandura ntabwo tugitekereza, barakwizeza gusa bati Imana iba mu rusengero hana, ukajya mu rusengero zana. Reba umuntu kukubwira ngo jugunya ubukene bwawe aha, urimo kujugunyaho amafaranga, ugafata amafaranga ukayavana mu mufuka yagutunze yakagukije ukayajugunyaho, ngo akakubwira ngo jugunya ubukene bwawe. Nawe mbwira ko nkawe kugira ngo amafaranga yakagukijije, umuntu aragushutse ngo nibwo bukene ugiye kandi ugiye kumujugunya ubukene, se warabugira gute? Twongeye nanone kubaha karibu mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu, aho tukiri kumwe n'umutumirwa wacu Bwana Musabyimana Emmanuel. Musabyimana Emmanuel yatuganirije cyangwa se yatuganirije byinshi ku buzima bwe, atuganiriza uburyo yabayeho mu bijyanye n'imyemerere, anatuganiriza uburyo abayeho kugeza ubu ngubu. Mu buryo abayeho kugeza ubu ngubu, yatubwiye ko nta dini arimo, ariko ubuzima abayemo buramunyuze kandi abasha no kuganira n'Imana, akanahura n'Imana mu buryo bumworoheye kandi bumunyuze. Ariko nanone yatubwiye ko hari abandi bantu bafite bari kumwe baganira, bahura bakaganira. Hari abantu baganira bari mu gihugu cy'u Rwanda, hari abari muri Congo mu gihugu cy'abaturanyi, hari abari mu Uganda, n'abantu benshi batandukanye agenda asanga bakaganira, bakungurana ibitekerezo muri kwa kumenya, ndetse banagerageza kwihuza n'ukuri ndetse no guhura n'Imana ibatuyemo. Turagira ngo Bwana Musabyimana Emmanuel mutubwire, kubera ko abo bantu muri kumwe birumvikana ko ni abantu mubana muganira mu buzima bwa buri munsi, ariko ntago muri mu idini nk'uko mwabitubwiye. Akenshi rero hakunda kubaho ikibazo cy'uko iyo abantu batari mu idini, batemera imihango y'idini, cyangwa se batabarizwa mu myizerere runaka, ndavuga imyizerere y'amadini nk'uko nabivuze, abantu habaho ikintu cyo kubita ko ari abapagani. Ariko nanone icyo kintu cy'ubupagani kikitwa n'abandi bantu bagendera nko ku mahame y'umuco wabo, bayoborwa n'umuco gakondo, cyangwa se mu migenzo y'umuco bakomokamo. Turagira ngo mutubwire icyo kintu cyo ntabwo mushobora kuba mwitwa abapagani, cyangwa kuri mwebwe ntabwo muri abapagani. Ese ikintu cy'abapagani mwakivugaho iki mbere yuko muza kutubwira byinshi ku muco? Murakoze cyane. Nanjye nagiye kubashimira ku iki kiganiro tugiye kugirana, cyane cyane numva cyerekeza ahantu heza ko twaza kuvuga ku muco, ndetse tukawambura n'iyo sura bawambitse nyine y'ubupagani nk'uko warubimbajije. Nibyo muri sosiyete tubamo abantu benshi iyo bumvise kutagira idini, ndetse dore ko babihinduye n'igitutsi ngo kabura idini. Iyo bumvise kutagira idini babumva ko uri umupagani, bakabumva ko muri sosiyete hari umeze nk'aho uri igitutsi. Ariko mu bigaragara nk'uko twabivuganyeho ndetse no mu kiganiro kindi cyashize, bigaragara ko ntabwo bakwita umupagani bareba ingeso zawe uko uteye. Bakwita umupagani by'ibihimbano cyangwa se muri ya myizerere y'ubukirisitu babumva bagendamo, kuko utari kumwe nabo. Ariko kubw'ingeso nziza, kubw'imyitwarire, kubwo kuba inyangamugayo, ntabwo babona aho bahera bagushinja icyo kintu cy'ubupagani. Ahubwo ubahindukiranye nibo wakwereka ko ari abapagani. Ni ukuvuga ko ni inyito bafashe bita abo badahuje. Ni inyito bafashe bita abo badahuje. Ariko mu busobanuro nyabwo bwo kubwira ngo uri umupagani, nta shingiro babona. Baba bakora ibyaha kukurenza, nibo baba ahubwo hirya no hino ari ujya gukemura ibibazo byabo, babwira uti mugenze gutya. Ari nacyo nkunda kubwira n'abantu benshi, burya garagaza ibikorwa bizima. Nicyo gikwiye kuranga umunyarwanda, garagaza ibikorwa bizima,
ubuzima ugaragare neza na kwitira ngo urumukirisi tari kuri gica ibyo bintu uba witira nyine cyo tari cyo kandi ubeshya societe kuko burya nayo ibikubona aho warukomoje rero mu mibereho yacu n'abandi bose tuba turi kumwe intego yacu niyo ngiyo niyo kugira ngo dusubire ku muco wacu kuko umuco ubwo unteye kugira ngo tuvuge ku muco koko kuko ni icyo kintu cyo kugira ngo umuco wa witu mupagani sinabona uko nkivugaho hari tutabanje kureba umuco niki turebe ngo umuco niki ese niki cyatumye no ba uvuga umuco nyarwanda bakumva bakawugira umupagani bakumva ari ikintu kitari cyiza ikimeze nk'aho ari kizira reka tubanze tuvuge ku muco ubundi umuco ntago wabona ijambo rimwe usobanuramo ariko mu kugenekereza kuko umuco n'ubuzima umuco n'ubuzima umuco ni ihurirane ry'ubuzima bw'abantu bwa buri munsi mu migirire mu mitekerereze mu bikorwa ubuzima babaho bwa buri munsi ngw'umuco kuko umuco y'abantu bavuze umuco kenshi abantu bumva agace k'umuco ahubwo bumva agace gato k'umuco bakagira ngo niwo muco bakumva kubyina gushayaya amahamba iki bakumva ngo niwo muco uwo si wo muco ako ni agace gato mu muco umuco ni ubuzima ni ihuriro ry'imyumvire ry'imitekerereze imigenzereze imigirire bigize ishyanga runaka igihugu runaka abantu runaka icyo rero bahuriyeho n'ubwo buzima ni wo muco umuco buryo ugirwa ugizwe ahanini twavuga nk'ingingo eshanu zigize umuco twavuga nk'ingingo eshanu zigize umuco kugira ngo nuze kumva umuco aho ubumbatiye none turebe naho umuco waba ukomoka burya ururimi abantu bavuga ururimi kandi ugira ngo nurunguru tuvuga gusa ngo rw'ikinyarwanda burya kuvuga ni kwinshi umunyarwanda burya iyo yishije ijisho abavuze mu marenga burya ashobora kuvugisha amano yikomeye cyasobanuye ushobora kwicira ijisho rero mu kongomani ntamenye icyo umubwiye kuko si mu muco we urwo rurimi ntago rwumva nk'uko umubwira ikinyarwanda kikaba cyamuyobora cyane bakakubwira iringara rikakuyobera no mu mvugo rero umuco ugira ururimi rusanzwe ruvugwamo gutya abantu bamwitumanaho ariko rukagira n'andi marenga rukagira n'ibindi bintu bakora burya ibyo nabyo biba biri mu muco ukareba mu indangagaciro burya abantu tugira indangagaciro ziratandukana mu muco nk'ubu nageze Zambia ngeze mu isoko nsanga bacuruzamo ibinyabwoya by'ibimata rwose ibinyabwoya by'ibimata arambwira ati ibingibi bigira isosi nziza cyane ku buryo utarabuka ni mu muco wabo ni mu muco wabo mu Rwanda ntabwo dushobora kuba twabirebaho nge narabirebye n'undi nkumva naruka kuko na narebaga ibyo binyabwoya natekereza nahangaho ikinyabwoya ko kimeze ntabona abandi babyishimiye ariko mu muco wabo mu ndangagaciro intangaya ndi ikinyabwoya indangagaciro mba nazisha ariko ubu nta kibazo bibateye burya no mu ndangagaciro nazo mu muco imyitwarire iyo yandi nakubwiraga ntabwo ari ukubivuga mu magambo ahubwo mu myitwarire yawe mu ndangagaciro ufite witwara ute muri sosiyete ubaho ute si uganira n'abantu ubwawe ukabona koko ko ufite indangagaciro zikuranga haza ya gatatu burya mu migenzereze mu bugeni ubugeni burya nabwo bufite igice cy'umuco burya abantu bubakamo nk'amazu n'urugero amazu bubaka inanga za kera uko bazibaza kuko inanga zibazwa imiduri siko bayikoraga uko utubindi kurababumba utubindi bisigasira nk'amateka mu bugeni burya aho naho habamo ikintu gikomeye cyane burya nyine kiranga umuco noneho hakaza inzego z'ubuyobozi burya mu nzego z'ubuyobozi no mu muco wacu kera burya izo nzego zibukubiri hari inzego z'ubuyobozi ziyobora bisanzwe nk'uko tuvuga abanyepolitike ariko no mu myemerere burya habagamo inzego z'ubuyobozi cyangwa se no mu muryango niyo mpamvu umugabo bamuvugaga ko umugabo ari imyugariro akaba umugore akaba umutima w'urugo umugabo akaba umutware w'urugo akamenya uko ayobora urugo mu muco burya habagaho kugira ngo umugabo amenye uko ayobora urugo ntago wabona urugo rushonje ngo ubwire umugore ngo nawe ujye guhaha mu muco wacu icyo cyaraziraga mu miyoborere rero niyo mpamvu habagaho umwami hakabaho se abamwungirije abandi bayoborana nawe ubwo buryo bw'imiyoborere nabwo bugira burya uko bugaragara muri buri muco ni nayo mpamvu aho yenda dushobora kuza kuhagera cyangwa ntitunahagere kuba baratuzaniye n'imitegekere bakatuzanira icyitwa demokarasi bakatuvana ku muco wacu burya umwami yarubahwaga kuko uburyo yajyagaho mu buryo bw'umuco abantu bakamenya ko umwami yashyizweho n'imana nayo bakamugereranya n'imana bakamwuba niyo mpamvu abayobozi bacu ubungubu kubahwa birakomeye abavuga bimwe nta mutoye n'ingeye se na mutoye ni muri demokarasi ndamwumva cyangwa se mwumva ariko kera twebwe umuco wacu si uko byabagaho niyo mpamvu ubona hari intambara hagati y'imiyoborere
n'abaturage bumva nyine rimwe na rimwe ugasanga abamukugwa batuzaniye nyine ibitari byacu. Abinumvikana mwarimo mutubwira kunda ku bintu bishobora kuranga umuco cyangwa se mu bigize umuco. Icyo maze cyangwa se mbashe kumvamo nuko umuco ari nka ryo fatizo ry'ubuzima bwa muntu, ry'ubuzima bwa muntu. Bishatse kuvuga ko umuntu ufite umuco mu by'ukuri cyangwa se umuco ukwiye kuba ifatizo ry'ubuzima bwa umuntu mu buzima bwa buri munsi cyangwa se mu mibereho ya buri munsi. Turagira ngo noneho ubwo muragendamo nashyiramo izindi ngingo zirushaho kudusobanurira umuco icyo ari cyo ndetse n'umumaro wawo. Turagira ngo noneho tumenye umuco nk'uko mumaze kubitubwira wamarira icyo umuntu, umarira icyo umuntu mu buzima bwawe. Kubera ko wumva abantu bavuga ngo umuco w'abantu nkuko mwabivuze umuco w'igihugu, umuco w'abanyarwanda muri rusange, ariko se ni iyihe value cyangwa se ni iki uwo muco utumariye kuwusigasira cyangwa kuwugira nkatwe nk'abantu? Umuco utumariye iki nk'abantu? Icyo kibazo ni cyiza. Icyo umuco utumariye, kugira ngo nkigusubize neza kandi ucyumve, reka mbaze nkubwire aho umuco ukomoka. Ubwo nshatse aho ukomokaho ndaza kongera amasobanuro neza, ariko aho ukomoka nshatse kuvuga abanyarwanda baravuze ngo uburere buruta ubuvuke. Burya umuco ntuvukana ahubwo urabutozwa. Ni ukuvuga ngo iyo umwana amaze kuvuka avukira batangira kumurema bya bindi wumva bavuze nyine ngo uburere buruta ubuvuke. Kuvuka byo ni ukuvuka bisanzwe nta utavuka, ariko umuntu avutse ukamureka yaba igiki? Ndagira ngo numva akamaro k'umuco n'icyo ari cyo. Urumva ko uyu umwana avutse batangira kumurema. Kumurema ni ikintu kumuha wa muco. Umuco ni umugira, uwo ari we, ni umugira umunyarwanda. Wamubona ari ukavuga uti uyu ni umunyarwanda, wamubona ari ukavuga uti uyu ni umukongomani, wamubona ari ukavuga uti uyu ni umugande, wamubona hari ukabona ko afite za ndangagaciro, afite ururimi avuga, afite imyitwarire, nuko kumurema akaba icyari cyo. Bigaragarira ni ukuvuga ko umuco ufasha uwo muntu kugaragara mu myitwarire, mu ngeso, mu mitekerereze, mu mivugire, mu buzima bwe bwa buri munsi. Niyo mpamvu umuntu ashobora kukubona akabona ko udafite indangagaciro, akabona ko utagendana, bakagira uko bakugorora. Kera wagiraga kugororwa ukagira ibyo wigishwa. Umwana rukizamuka urumva ko aramutse abuze umuco yabigikiza. Hari abagiye babisobanura bakavuga bati umuco ni icyubura, umuco ni icyubura ukaba icyo utari cyo. Donc umuco ni icyubura ukaba icyo utari cyo, kuko ubigikiza. Akenshi rero usanga ko mu buzima bwacu bwa buri munsi umuco, iyo ubuze umuco ariko burya nta unabisesenguye, nta muntu wundi utuma umuco burundu ahubwo atoragura iby'abandi. Kuko n'ubundi nese hari umuntu waba hatavuga? Hari umuntu wabuze atagira imyitwarire runaka? Ahubwo akenshi atibye akajya gutoragura nyine iby'abandi, noneho ugasanga wayobewe icyari cyo. Kuko si umunyarwanda, ntagaragara nk'umunyarwanda, ntagaragara nk'umunyamahanga, ari nacyo zungurane nyine umuco wacu wagize, cyangwa se n'abanyarwanda natwe twa cyane cyane muri rusange nako abanyafurika. Ubwo muraza no kubitubwira, birumvikana ko iyo umuntu amaze guta umuco we agatoragura uw'ahandi, hari n'ingaruka zigenda zizamo. Ubwo muratubwira noneho uburyo umuntu ashobora guta umuco we cyangwa se kuwuvamo, muze no kutubwira ingaruka wenda umuntu ashobora kuba yahura nazo muri uko utandukana n'umuco we. Muri icyo ubwo reka nkomozeho nanone kuri cya kintu nari nkubwiye aho umuco uturuka. Mu ndemangingo z'umuco, ubundi umuco turawuragwa na muri bwa burere. Ngo iyo utaganira na so n'umuntu icyo sokuru yasize avuze, iyo uganira na so, iyo uganira n'ababyeyi bakuremamo wa muco. Umuco rero urumva habamo umurage, uko tugenda turagana imico yacu ubwacu. Noneho hakabamo n'uwo duhaha, ushobora kungukira ahandi watembereye ukagira ibyo wungukira ku bandi, nabyo bikaza bikinjira umuco. N'impamvu tuvuga ko umuco ukura, hakabamo n'ibyo duhanga mu muco, hakabamo n'ibyo twahanga. Ubu ni ibintu bitaturebye. Mw'ibyo rero duhanga nabyo ni kwa kundi umuco ukura. Nk'ubu nko mu Rwanda hajemo gira inka, yindi itari isanzwe irimo ikinjira mu muco. Noneho mu guta umuco ariho warumbajije, mu guta umuco ibintu byagiye bituma duta umuco cyane cyane twarinjiriwe. Ni ukuvuga ngo twarinjiriwe muri Afurika, ndetse cyane cyane ndavuze ku Rwanda. Twirebye nko ku gihugu cyacu cy'u Rwanda, abantu baje kudukoroniza bakazana ikintu cyitwa idini, naho baje bibanda, baje kurandura umuco ngo badushyiremo wabo. Nuko ngo rero nta nubwo twebwe twavuga ngo abanyarwanda ahubwo ngo twataye umuco, ahubwo twararanduwe tuvanwa ku cyo turi cyo, tugirwa ikindi kintu. Impamvu twaranduwe ni iki? Muri za ndangagaciro zose twagiye tubona, ubu umuntu aricara ngaha akakubwira ati igihugu cy'u Rwanda si cyo gihugu cyanjye, igihugu cyanjye ni Yerusalemu.
igihugu cyanjye ni Israheli ndu mwisiraheli ubunyarwanda bwa byo ntagashaka zanda agacuze mwerekana ko ubunyarwanda arashaka ntagacuze mwerekana nk'umwisiraheli ara mu rurimi avuga ubyibona ko nabihangishaho kuvuga ngo izindi ndimi ngo arurimi rwo mwijuru kumva yangishaho rundi mu kinyarwanda ntagishaka kugira ngo akivuge nakivuga arumva ko ni nk'amahano biri mu nzira ebyiri biri mu nzira ebyiri uwo mu idini arumva ko atari rurimi rw'isiyoni uwo umusirimu usanzwe utari no mu idini arumva ko atari rurimi rugezweho aragomba kuza kuvuga so aravuga so aravuga antuka doko avuga izindi ndimi za babandi bamuteyemo ntugire ngo buriya baje batazi icyo baje gukora kandi mu byukuri nkuko mwabivuze uko iyo ni inzira imwe yo gutakaza wa muco nkuko mwabivuze ari nako kubura kwitakaza ukabicyutaga ugumye kuburiye ubundi bunyine umuco n'abavuga gusubira ku muco barabivuga ariko bagasubizaho uduce tw'umuco ntago bajye mu ndiri yawo ngo tuvuge ngo uko ku muco wacu dukwiye kugarura dute bavuga gusubiza umuco bakazana ingoma ngo nitujye kuvuza ingoma cyangwa se bati ni intore cyangwa se bati yenda dusubire kuri gacaca ariko two ni uduce duto ahubwo ndani ubuzima none kujyamo hasi ubwo cyane cyane naho nshaka kugera aho nshaka kugera kugira ngo wumve aho twagombye guhera buriya abaje kudutesha umuco wacu bahereye mu maranga mutima mundiri nuko ngo umuntu niba kuvanye ku myemerere akakuvana ku mana wari usanzwe ubana nayo mu muco wawe gakondo ari nayo ikuri mu mutima akagutoza kurangamira yahandi urumva yakwishe yakurangije yamaze kukuvana mu bumuntu bwawe yakugize ikindi kintu aho yenda ndibaza ikintu kimwe kubera ko ubwo turashaka no kuvuga no ku madini uburyo agenda arandura umuco mu bantu kubera ko amadini akenshi n'abantu bayajyamo usanga bavuga ko hari uburyo bankadira abana uburyo baba hafi bakabagira ibyo babatoza mu byukuri usanga abantu benshi bavuga ngo ni ingeso nziza ariko nanone twabonye ko umuco ari wo muntu cyangwa se ari byo fatizo ry'umuntu cyangwa ry'ubuzima bwa muntu mu buzima bwa buri munsi cyane ko umuco twavuze ko ushaka kugufasha kugira za ngeso nziza imyitwarire myiza bega kuba umuntu nyamuntu ushyitse ni gute ayo madini yaje yaranduye umuco kandi ku rundi ruhande bakavuga ko amadini afasha abantu kujya mu ngeso nziza cyangwa mu myitwarire myiza muratubwira ko amadini yaranduye umuco ni gute ibintu bibiri dushaka kuba twabihuza icyo ni ikibazo cyiza cyane barafata umwana koko bakamwigisha ingeso nziza ndetse n'abandi bandi bakabigisha ingeso nziza ariko uko nabikugiranyiriza bimeze nko gufata umwana ukamutamika urushinge cyangwa ukamuha ishashi cyangwa ukamuha sida ukamuha uburozi warangiza ukamugaburira ifiriti nta kizamugezaho warangiza ukamugaburira ibiryo byiza ukamuha amata bamaze kumushyiramo ikimungu ndani ibyo uzamuha byose byanze bikunze azuma niyo mpamvu zirangeso nziza uvuga abatoza abakirisitu zitajya ziboneka batajya banazigira ngo zibagaragarire kuko hari ikiri ndani kiri kuzica ikiri kuzica ni igiki ni ukuvuga ngo baragutoza ngo gira ingeso nziza nk'iza Dawidi utazi gira ingeso nziza nk'iza Aburahamu gira ingeso nziza nk'uko Yesu barakubakamo ikintu cyabaringa udafite fondoma yacyo idafite isano nacyo ariko umwana buryo umutoje umuje ukamubwira uti dore suku yarameze dore sogokura uko yarameze dore nanjye ukomeze nawe genda gurya kuko afite uwo areberaho ariko urimo kumbwira ngo najye kurebera mu Bisirayeli atazi urambwira ngo najye kurebera ku mana yo mu ijuru ituye ahantu runaka atazi bya bindi umutoza ntacyo biri bumare nta fondasiyo bifite ni amadini rero kuba yaradutesheje umuco naho ngaho yaje akatuvana ku basogokuruza bacu mu muco wacu mu byo twarazwe mu bitugize mu gihugu cyacu bya bindi Imana yatwihere kuko ntago mpamya ko shitani yaratuye no mu Rwanda ngo tuvuge ngo abanyarwanda bacu bambire ngo ni shitani wabigishije ntabwo abanyafurika ari shitani wabigishije se yaratuye iyo mana bavuga ibera hose icyarimwe ntibemere ko ni ntangaya yari ihari ibyo rero abanyarwanda bakoraga babikuraga mu muco wabo ni Imana yabigishaga ni wa mwuka w'Imana yabigishaga bakabigeraho noneho baje rero bakaturandura bakaza bakatubwira bati oya ibi musenga sibyo iyi myizerere iyi myemerere mufite iyi ni imipagani ni amashitani aya mazina mufite ni amapagani uru rurimi muvuga hari urundi rurimi burya Imana yumva mbwira ukuntu Imana yakumva
nuko ngo Imana y'i Rwanda ituze nk'abanyarwanda nuko ngo iturema nk'abanyarwanda ikadutugira ngingo tw'abanyarwanda yatugize nyine abanyarwanda nishaka kutwumva itwumvira mu mpumeko yacu ya kinyarwanda aho yadushyize none urage kuvuga ukajya mu mpumeko yo muri Arabia Saudite urage kuvuga ukajya mu mpumeko yo muri Israel urage kuvuga ukajya imaka none se kushaka kuvuga uruwe imaka umwuka wese no imana reka tuve mu bigaragara cyo mu bitagaragara niba Imana yumva umwuka wacu mpumeko yacu nicyo gituma dutandukana igituma dutandukana ku masura igituma dutandukana mu migirire muri wa muco nakubwiraga bamwe bashobora kurya ibi nibi twebwe ntitubirye n'Imana itwumvira mu iyo mpumeko noneho urangije impumeko yawe urayanze wanze kuba ari uhagararamo utangiye kujya mu mpumeko yindi urumva ko yamana ubwira wowe uyibwira ntacyo uzabona ntacyo uzaronka nubwo yo yenda yakumva kuko iby'Imana itugenda byo ntiyakwa kutugushiza imvura ndi ariko ntago uzashira inyota ntago uzasabana n'Imana ngo umve ushize inyota kuko uri kwibwirira mu mvugo itari yawe uri gushakira ibintu aho utakagombye kubishakira kira ni ikintu gikomeye uko ngo tubivuga kubisesengura no kubyinjiramo bisaba umuntu ngo atuze abyinjiremo yumve isano y'Imana n'umuco yumva isano y'Imana n'umuco yumva isano y'ubuzima n'umuco n'Imana ibyo nuko ari bizazo tubifatanyije ubuzima bwawe bwa buri gihe nibwo wa muco kandi niyo y'Imana ikubeshaho ubwo rarumva abaje kudukoroniza kuko bari abahanga bari barabanje barabyiga barebye ikintu cyatuma twe tutabaho tukabikindi kintu niyo mpamvu twizeza ibintu bitabo tukabyemera nuko bamaze kuturandura ntago tugitekereza barakwizeza gusaba ati Imana iba mu rusengero hana ukajya mu rusengero zana reba umuntu ukubwira ngo jugunye ubukene bwawe aha urimo kujugunya amafaranga ugafata amafaranga ukayavana mu mufuka yagutunze yakagukije ukayajugunya ngo akakubwira ngo jugunye ubukene bwawe nawe mbwira ko nkawe kugira ngo amafaranga yakagukijije umuntu aragushutse ngo nibwo bukene ubugiye kandi bugiye kumujugunya ubukene se warabugira gute ya gusengye ukabona imigisha nabwo ubukene bwa ukibuka kandi akabwakira ubwo urumva ukuntu tuba twarapfuye rero naho ibitekerezo byarageye naho rero baturanduye batuvana mu muco wacu batuvana muri ya mimerere bya bindi byose badutoza niyo mpamvu ubukristo burinze kugeza iki gihe wabigisha impaka abwo azajya impaka zatsinda simbizi yenda ariko nge ntiwabingisha impaka kubwo narwanye nabyo kandi nshaka kugera ku izo ngeso ntabeshya ariko birananira kubera iki navuye mu wondiwe njya gushaka kubundi muntu ubu kukuntu mvuga iri jwi ryanjye niyo nakwiga igifaransa cyangwa icyongereza nk'akimenye ijana ku ijana ntabwo nzagira tonki y'umuzungu niyo nakwivugisha nte nkigura manza ariko iri jwi ryanjye ry'umwirabura nuko riri urumva rusinteze kuba wa wundi bo rero batubujije kuba umunyarwanda ntitwanabaye nabo none tuba mu icyo kera gati abantu rero burya iyo aba bakundaga ngo duhuze ubuzima bwa buri munsi nibyo bita ibyiyobokamana hari iyo abantu bafata ibintu by'iyobokamana bagasa n'ababigize indi pariti hari itavugwaho umuntu yajya guhinga akumva ari ngo igiye uko ujye guhinga ni nako wajya gusenga uko watekereza Imana niko watekereza no kubaho no muri sosiyete yacu tugiye kubivugaho wumva bavuga ngo indirimbo z'Imana ukoze umuntu azanye indirimbo z'Imana itari Imana ni iyi umuntu masaba akaririmba cyangwa rugamba akaririmba avuga ati intwari zinizi cyangwa se ati mugenze gutya ngo kuko hatajemo Yerusalemu kuko hatajemo Yezu ngo ubwo si indirimbo y'Imana urumva ko ni ikindi kintu bubaka iby'Imana bagasa nayo bakigize ikindi kintu bakagitandukanya n'ubuzima busanzwe bwa buri munsi niko kwa kuducara kuri wa muco none bagashaka kugira ngo batuyobore uko bumva babishaka kandi babigezeho yego tujya ngo mutubwi ibintu byiza cyane tunagira ngo nabadukurikiye dukomeze tubibutse ko turi ku kiganiro kivuga ku muco n'umumaro wawo cyangwa se icyo utumare mu buzima bwa buri munsi hari ikintu mumaze kuvuga cy'uko abanyamadini mwagikomeje ko baje bagafata umuco wacu bakawutuvanamo n'abakoroni rugeretse ariko nari ndimo ntekereza ko ari cyo kintu gishobora kuba gituma tujya mu gusenga twita gusenga mu madini mu by'ukuri tukajya gushaka Imana ntituyibone bitewe n'uko aho yadutuje atari turi kwishakira tukajya kwishakira aho hanze mu Israeli muri ibyo bihugu byo hanze muri abo bayituzaniye cyangwa baje kwitwigisha kandi mu by'ukuri Imana iturema yadutuje mu muco wacu kutayishakira rero aho yadutuje mu muco wacu akaba ariyo mpamvu abantu barinda bakira bava mu bwana bagakura bakenda basaza batarabona Imana ari nacyo mwatuganirije mu kiganiro cyashize yuko mu gihe mwari mukiri mu madini atandukanye mu by'ukuri ntabwo mwigeze mubasha kubonamo icyo mwifuza ariko aho mwatandukanye
mutandukaniye nayo mukabasha kuba mu buzima bwanyu nyirizina aho muhura n'Imana nta wundi muhuza ngo waturutse hanze waturutse mu idini mukabaho mu mwimerere wanyu ariho ubuzima mwumvishe bubaryoheye mukabaho mutekanye kandi mukabaho mufite umunezero no gusabana n'Imana turajya noneho tugaruke ku muco nanone nyirizina nimba iyo ayo matriganye cyangwa se ubwo bucakura bwarabayeho bwo kututandukanya no muco wacu bigakunda bikabaho tukaba tunabibayemo kugeza ubu ngubu mu byukuri nk'abantu dushaka kuba twaragize uburyo tudohoka ku muco cyangwa se umuco uturandukamo ni ibiki ibintu by'ingenzi dushaka kuba twaratakaje mu buzima bwacu bwa buri munsi nk'abanyarwanda cyangwa se nk'abantu dushaka kuba dufite umuco twatandukanye nawo cyangwa se turimo dutandukana nawo urakoze cyane ibyo twatakaje byo ni byinshi ndagenda ngwingira reka mbanzigwe nk'urugero rumwe twatakaje ubupfura kandi mu bukirisitu nta bupfura bubayo bashaka kuturemamo nyine za ngeso nziza batubwira ariko dore impamvu izo ngeso nziza zitafata ubupfura bwabaga bwubakiye mu muco no muri za ndangagaciro bamaze kukumvisha rero ko ibyo ngibyo ari ibya shitani bagashaka kugutoza ibindi kandi bijya gusa nabyo ariko bituzuye bitari no mu mwimerere wawe niyo mpamvu bikunanira kuko ubundi twagiraga ubupfura umuntu akaba imfura n'abanyarwanda bakanabimenya bakavuga turi umuntu n'imfura ariko mu bakirisitu uzageyo ubambareze uti intungane muri mwebwe ninde baranavuze ngo bwira 10 karindwi no kuvuga ko nta ntungane ihari byarabananiye nubwo ngo bya bintu barimo kurwana nabyo kugira ngo bazabigereho ntago bashobora kubigeraho urumva rero twatakaje bwa bupfura kandi ibyo tujyanyemo biratunanira bimeze nk'ari ikintu cyahimbwe cyiza cyikubita ku bantu abantu barakizanirwa noneho kuri kwa kukibamo ukabona biranze twatakaje ubuzima twatakaje ujye ubibona ko abahanze ahangaha hari impaka nyinshi ugasanga umugore yabyukiye mu rusengero yafashe televiziyo yayijyanye kuyigurisha umwana ntukimuvuga arakubwiye uwo yabaye shitani bibiliya niyo ibivuga nyine ngo kwizateza umwiryane muri twebwe ngo abanze umuntu bazaba mu rugo rwe urumva niba umuryango bwawe utabashe kumvikana pasiteri arimo arabwira umugore ati numvira umugabo wawe rwose aragushuka ugomba kujya mu rusengero ugomba gutanga ibigomba kugenza gutya haje mu mwiryane ubwo ubuzima turabutakaje ntacyo tutatakaje kuko mu mibereho yacu ya buri munsi nk'uko nabikubwiye ko umuco ari imibereho ya buri munsi batuzanye bwa bukirisitu nabwo ngo bube imibereho yacu ya buri munsi ariko bwanga kubakika muri twebwe bwanga gufata icyo rwose ni ikintu wabona ikimenyimenyi nuko nta muntu wava gusenga ngo aze umubwire uti noneho wakwipfiriwe ubupfu ntabwo wajya mu ijuru yakubwira ati kubwo kwizera ntabwo yakwemeza nta mukiso uhamanya n'umutima we ijana ku ijana nta musaruro babonamo ariko umuntu yabaga imfura akaba imfura bikagaragara nibyo nakubwiye n'ubushize ko ngiye uko narezwe mu muco ko ababyeyi bantoje muri wa muco narezwe nk'imfura koko noneho ntabwo ubundi biba bivuze ko imfura idakosa yakosa ariko ikagira uko yikosora ariko dore buriya kintu ni ikintu batwisheho gikomeye nuko batuvanye kuri kirazira zacu bamaze kutuvana kuri kirazira ubundi umunyarwanda yabaga azi ko nakosa agakora amahano agakora ibibi igihango kizamwica noneho bo bamaze kutuvana kuri izo kirazira n'igihango batwumvisha ko we nukora amahano uzajya kwa padiri akagukiza ibyaha akakweza ukajya mu iteraniro uti nishe runaka ubwo ngo birarangiye ubwo ngo bagiye kugusaba imigisha bagiye gupfuka amaguzi icyo urumva atari ikinyoma gikomeye cyane koko ku buryo n'uwo ari we wese yabyiyumvisha kumva ko ibyo bintu nta hantu bifatiye umuntu yagukiza icyaha gute nimba yitwa intungane acumura karindwi nawe aracumura karindwi ku munsi noneho byatumye rero abantu boroherwa no gukora ibyaha boroherwa no kujya mu bibi byaraboroye kuko bari bazi neza ko nagenda agasambana ari bugenda akatura cyangwa akajya kwa padiri akabimukira padiri adukizaga ibyaha buri munsi twibye akagenda ati ngaho ngo yabusorosiyo ngo ukirije ibyaha ni iki kituma utazabisubiramo ariko uramutse uzi neza ko niba ugiye guhemukira mugenzi wawe ukavuga uti kera bagiraga ikintu bitaga nyine igihango nko mu mandwa nk'umubyeyi woga nge narabanzwe barambandishije nari umwana mutoya ariko aho naho narahanyuze banze ubushize ntarabikubwiye ariko nge narabanzwe ibyo mu mandwa ntiwambeshya ngo havamo ibi bibihe kuko ndabizi nabinyuzemo narabibonye nabyo tuzabiganiraho kugira ngo nabyo tubashe kuko n'abantu benshi ntabwo babizi na cyane ko bino mu muco hari umubyeyi rero w'abatisimu wo mu mandwa nawe ubwo mwese w'abatisimu kugira ngo babyumve hari umubyeyi uwakubyaraga cyaraziraga ko wasanga afite agacuma k'inzoga cyangwa nak'umutobe cyangwa n'ikijumba kimwe ngo ube wagenda ataguhaye bavuga ko igihango kimwica kandi koko burya
uwa mutima dukura muri wa muco wacu wo kwiyemeza kutazaba igisambo uzasangira n'abandi bose ubwaho gucirira urubanza ntiwawukira niyo mpamvu rero burya barasangiraga ariko nujya mu bigidini ugasanga uhe yarakubwira ati ndamwima ni mwima cyangwa se nzajya kwa padira nkize cyangwa kwa pastor nkize ubundi ukazategereza nda kumuriro uzacanwa ubwo ngo abantu bazahanwa ryari ku munsi w'imeruka ngo Imana yacanye umuriro yacanye itanura kutakumvisha ruko ingaruka z'icyaha zaka kanya ushobora kuzibona kandi zakugeraho bakakumvisha ko gusa ngo bikagura ibyaha bikagura ibyaha nta kuntu ibyaha bitakwira nta kuntu bitabaho na iyo bavuganye nyine ngo ibyaha bizagwira biragwire nyine kuko babiremeye inzira babihaye umuharuro bitwara umuntu wese kuguba yasuzugura umubyeyi yarangiza gusuzugura umubyeyi twajyaga tubona ngo igishyimbo cyatutse nyirasenge hari igishyimbo twajyaga dutondora ibishyimbo ukabona hari igishyimbo kiyashije bagahita batubwira ati iki cyatutse nyirasenge kugira ngo bigutinyishe kutazatinyuka nyogosenge nyogosenge ni mushiki waso bikumvikana ko cya gishyimbo ari igihano cyahawe cy'uko cya nikosa ryakozwe nawe bakavugira ati nutuka nyogosenge uzasaduka gahanga nawe uzamera gutya ibyo bikaba muri kirazira baje bati kiriziya yakuyeho kirazira urumva ko niba kirizi ivanyeho kirazira ubundi kirazira numurinzi w'indangagaciro urabyumva numurinzi w'ingeso nziza kugira ngo uvuge uti ugumane ingeso nziza winda ibyabindi none rero uboraje bakubwira ati kirizi ibivanyeho urabwo ngo giye gutuka amasenge nta kibazo kirimo ko kirizi ibivanyeho kirazira ntago uzabwira umwana ngo kirazira gutukanya gusenge kandi babwiye ko kirizi ibivanyeho birumvikana ko twatakaje byinshi ahubwo sino kubitakaza natwe ubwacu byo twaribuze burundu twaribuze ari naho nshaka kugaruka nayo ndimo ntekereza ubwo mwamfasha namwe nk'abantu babisobanukiwe nkamwe mumaze kudusobanurira ibyo ngibyo byose mumaze kutubwira umuco icyaricyo umumaro w'umuco mutubwira icyo umuco wadufasha mu iterambere ndetse no mu buzima busanzwe no mu mibanire abantu benshi nko twa tumaze kubivuga baratinya umuco bakanga kwihuza nawo ariko ni ikintu mu byukuri dukwiye gusigasira kugira ngo dukomeze kugira ubuzima bwiza tubashe no gutera imbere tubashe no kubana neza mubona ari iki twakora cyangwa se ni iki dukwiriye kwitaho kugira ngo umuco ukomeze kudufasha cyangwa se wongere kuzahuka maze tubashe kubaho mu buzima burangwa n'umuco wacu butuganisha no ku buzima bwiza n'iterambere murakoze cyane icyambere dukwiye kubanza kwemera abo turi bo dukwiye kubanza kwemera abo turi bo tukamenya ko turi abantu baremwe nk'uko n'abandi bose baremwe dufite agaciro kangana nabo kuko usanga ko hari igihe umuntu yiyumva kumva hari ko hari abandi bafite agaciro karenze ahari nabo Imana nyine yumva kuko niyo mpamvu abantu nyine bajye kuvuga ngo nimumbwire iby'Imana yavuze ibaze kugira ngo umwana wawe mubana mu nzu ajye kubaza undi wo ku gasozi ngo umbwire ibyo data yavuze kandi agusize mu rugo aho ngaho ni ikibazo gikomeye cyane dukwiye kubanza kwemera abo turi bo nitumara kwemera abo turi bo tukagerageza no kugarura ibyo twatakaje tumaze kwemera abo turi bo kuko igihe cyose tuzaba tutaremera abo turi bo tuzakomeza gushaka gufata ibya bindi byabo twemera twumva ko baturuse twumva ko bakomeye twumva ko aribo bazi ubwenge bw'ibintu byose kugeza ubwo noneho reka tuvuge ko abantu ko kwenda baturushije ubwenge mu buryo bw'iterambere tugiye kubahaha ibyo tudafite izo modoka cyangwa indege cyangwa n'imyenda y'indi tudafite tugiye kubahahaho n'Imana iri mu mutima wacu nayo tujye kwibahaho tujye kubahaho tujye kubahaho kutwigisha kugira ingeso nziza ngo twagira ingeso nziza gute twabana dute ahubwo twanagize mbere yuko twanagize na mbere yuko baza ingorane rero urumva ubu leta irimo kutwigisha ndi umunyarwanda ubu birakwiye ko umuntu yigishwa ko ari umunyarwanda urumva kujya kwigishwa ngo ndi umunyarwanda nuko twitakaje tukibura izo mbaraga leta ikoresha nta nubwo zagakwiye kuba zikoreshwa kuko ntabwo wakwigisha kuba uriwe nta muntu wakagombye kuba bikwigisha icyo twakagombye gukora rero naho cyakoze intambara yirahari ikomeye cyane kuko impamvu harimo abarimo kubyungukiramo abarimo kubyungukiramo ba mbere ni ababizanye ababizanye bo baranabyungukiyemo inyungu barazibonye aba kabiri ni bene wacu nabo turi kumwe babitoje nabo bakaba barimo kubisahuriramo nabo bafite izo nsengero nabo bafite uburyo bundi basahura badusahura kuko bazi neza ko dusubiye mu muco wacu tugasahura mu gakondo yacu ntabwo baba bakidufite iyo rero ni indi ntambara kuko abona nabo tuzarwana nabo kandi harimo yenda n'abafite ubushobozi no mu batuyobora bemera iryo dini baryemera ijana ku ijana ko ari Imana ivugira baryemera ijana ku ijana ko icyo kintu gikwiye rwose hari u Rwanda rwarimbuka rwahungabana ubwo rero ni intambara tugomba kurwana nayo kugira ngo abantu bongere basubire ku muco abantu be kumva nk'aho ari shitani nakubaza nawe wambwira mu muco iyo umuntu avuze umuco kuko bawumva nka shitani ikiriyo cya shitani ni iki
ikintu kiri mu muco wacu cyashitani n'iki ibibazanye nibyo twatojwe kuko ibyo bazanye bisa n'ibyacu nge nakubwiye ngo narabanzwe iri amyende yo mu kiriziya iri ari amazi y'umugisha ibi byo gutongera umuntu agira akavuga ngo ndakurambika ibiganza akakurambika ibiganza mu ruhanga tingiye kugusengera gutongera n'umukinyarwanda twaratongeraga bahagwaga umuti bakagutongera barakungaga bakagutongera ibire byose twarabigiraga ubwo nibyo biganye barangije baraza baratubwira ngo ibyacu ni bishitani ibyabo ni bikirisito barabibatije amazina ugiye ku mazina ukareba ikintu izina ryanje datetwaga Rwanda ufata Rwandanga ngo ntiripagane ufate sharire utazi icyo rivuga utazi icyo rikomoka ngo ni bikirisito urumva dufite intambara ubwabyo baratujyanye batugeza ku mazina batugeza mu maranga mutima batugeza ku buzima bwa buri munsi batugeza ku mirire no ku miryamire ubwo uziko umuntu ashaka ngo kuryama arebe Yerusalemu ariko ntabwo ashaka kumenya uko yakwibuka Musinga ntashaka kwibuka uko yakwibuka Ruganzu ntashaka kujya kuri Gihanga wahanze u Rwanda ngo avuga ati mbese ubwenge Gihanga arafite bwarubuye urajya ku bintu byabaringa ikigoranye cyane ro kigoranye iyaba nuko kutuvanaho batuvanye baba barahatuvanye bakadushyira ku kintu gifatika kizima badushyize kuri baringa kuko ntitwabaye uko bameze twaranitakaje urumva se turi hehe twambuye byinshi dutakaza byinshi ariko nkuko mwabivuze turamutse tugarutse ku muco wacu mu byukuri kundaga gaciro zacu twakomeza tugasiga twagumana cyangwa se twakongera tukagaruka kubo turi bo ndetse n'ubuzima bwacu bukaba bwahinduka bukabasha no gutera imbere ndeka tumushimire ku kiganiro cyiza amaze kutugezaho aho amaze kudusangiza byinshi ku bijyanye n'umuco ubusobanuro bw'umuco cyangwa se igisobanuro cy'umuco akamaro k'umuco icyo umuco umariye abantu ndetse yanatubwiye uburyo umuco waranduwe mu bantu bikozwe n'abakoloni ndetse n'abanyamadini atubwira byinshi twizera ko cyangwa se yadusangije byinshi twizera ko byafashije mwebwe mwese mudukurikiye kandi tubibutsa ko umuco niryo buyefatizo ry'ubuzima bwacu twibutsa abantu kuwusigasira ndetse no kugaruka ku isoko yacu twese ariyo muco uturanga murakoze cyane.